nkoranyambaga zigiye zitandukanye, abantu bagiye batandukanye bakomeje gushengurwa n'urupfu rwa Natasha Rosine Uwamariya. Ni urupfu rukomeje gushengura imitima ya benshi ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ku mastories y'abantu. Abantu bakomeje kugaragaza ko bashenguwe mu by'ukuri n'urupfu rwa Rosine. Navuga ko apfuye akenyutse mu buryo butari bwiza. Nkundira mbanze ngusabe ngo niba wageze ahangaha gukanda subscribe, rwose ni inshingano kuba wageze hano n'ukande subscribe. Ni ikimenyetso kigaragaza ko n'ubundi rwose ntakikuvaho, n'inshuti zawe ntacyo uzimariye. Ariko nkunda kubwira abantu nkababwira ngo niba njyewe mbasha kuza kuba nakugezaho inkuru zigiye zitandukanye, ariko ngasanga narebwe n'abantu 5,000, ugasanga abantu bakanze subscribe ni umuntu umwe cyangwa 10, kubera iki mutabikora? Imana ishimwe ko uyu munsi ndi kubasha kukubwira ukumva. Imana ishimwe ko uyu munsi ndiho, twebwe uyu munsi tukiriho turi abanyamugisha. Hanyuma unkundire n'ubundi mbashe kuza kuba nakugezaho iyi nkuru y'akababaro ya Rosine. Ni inkuru ikomeje gushengura imitima y'abantu bagiye batandukanye. Mu by'ukuri abantu bagiye batandukanye bakomeje kugenda bagira ati kubera iki koko abantu twabaye babi, abantu twabaye abagome? Ngira ngo Rosine hari hashize n'igihe n'ubundi agraduatinze, ngira ngo murabizi rwose abantu. Hari abantu batishimira iterambere ryawe, hari abantu batishimira umugisha wawe ahubwo gutera imbere kwawe, ahubwo bikagira abo bibabaza. Nibi rero byaje kuza kuba byaba kuri Rosine. Rosine yarafite ubumana yanjye. Rosine yarafite ubukwe ku itariki 10. Ku itariki 5 z'ukwezi kwa 10 umwaka w'2024. Koko Mana ya kubera iki kuko abantu kubera iki abantu turi abagome, kubera iki abantu dukomeje kuba babi koko? Rosine ngira ngo ndi kukubwira ko kuri invitation ye ndimo ndasoma, ndi kukubwira ko yarafite ubukwe ku itariki 5 z'ukwa 10 umwaka w'2024, agiye gushyingiranwa na Frank Muganza. Mana yanjye, ibi bintu koko, ibi bintu munyihanganire, njye byambabaje, byababaje umutima wanjye. Ubukwe bwabo bwari kuzabera muri hoteli yitwa Ineza Garden Ikinya mu karere ka Gasabo. Mana yanjye, njyewe munyihanganire, njye mbashe kuza kuba navuga ibi ngibi. Ikintu kishe Rosine, inshuti ze, bamwe yitaga inshuti, bamwe babanaga ubuzima bwa buri munsi, bamwe bamenyaga uko yiriwe, bamwe bamenyaga uko yariye, bamwe bamenyaga ubuzima bwe bwose, bamwe yitaga inshuti ze za hafi. Babandi nawe ufite uyu munsi wita inshuti zawe mu by'ukuri wita ko arizo nshuti zawe z'akadasohoka, Rosine nizo zije kuza kuba zagira gute zamuroga mu by'ukuri ishyari ry'abantu. Rosine azize uburozi. Bamwe twita inshuti, bamwe twisetinzemo ko aribo nshuti zacu, ni nabo banzi bacu. Mu by'ukuri ubu bugome ndengakamere buje kuza kuba bwakorerwa Rosine. Nta nubwo yararwaye ariko arangije apfa akenyutse. Urupfu rukomeje gushengura imitima y'abantu bagiye batandukanye. Mana yanjye, sinzi ukuntu nabivuga, njye ndababaye, ariko n'ukuri amaboko akora ibibi icyo nzi cyo azahanwa. Amaboko akora ibibi, imirimo mibi ukora uyu munsi, umenye yuko uzanayihemberwa. Roziruhukira mu mahoro,
ruhukira mu mahoro. Na byinshi navuga, na byinshi navuga, njye nababaye cyane, umutima wanjye uri gushengurwa. Frank, ihangane, ihangane, ukomere. Rosine baramujyanye, Rosine baramutwaye, Rosine baramukenyuye. Ariko ngira ngo mu minsi yashize ejo bundi nari inkuru nabagejejeho inkuru yavugaga buryo ki abajene rwose bari kuducika, bari kugenda, bari kugenda. Nubona ukiriho, nubona ukiri muzima, ugishima Imana, kubera ko ntabwo biba byoroshye, ntabwo biba byoroshye. Ariko njyewe icyo navuga ni uko abantu dukomeje kuba babi cyane, abantu dukomeje kuba babi cyane. Bararebye baravuga bati za nshuti yitaga inshuti, zarebye ziravuga ziti ni gute we wadukora n'ubukwe, ni gute we waduterana imbere, reka tuze tukwereke. Barangije bamuvutsa ubuzima. Uyu munsi Rosine ntabwo akiri mu isi y'abazima. Rosine yamaze kuza kuba yatabaruka. Imana y'amahoro ikomeze mutuza heza kandi muheruko ridashira. Umuryango we turawukomeje, turawuhojeje. Imana y'amahoro ibahumure kandi ibakomeze. Ngira ngo ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye n'ubundi abantu bagiye batandukanye bari gukomeza kugenda bagaruka ku rupfu rwa Rosine. Ni inkuru iri kugenda itrendinga ahantu hose hagiye hatandukanye. Mu by'ukuri bati koko Rosine uzizi iki. Ariko nta kundi, ubuzima niko bugenda. Reka twihangane kandi dukomere, twihanganishe n'umuryango wa Rosine. Imana y'amahoro ikomeze kubarinda kandi ibahumurize mu bihe bigoye nk'ibi ngibi. Abegera umuryango wa Rosine, aba na Frank, mugende mubafate mu mugongo, mubahumurize, mubabwire ko Uwiteka ari Imana yabo. Reka rero yewe nsoreza ahangaha, ntanagushimiye wabanye nanjye, mwifurize gukomeza kugira ibihe byiza. Asalaamu, shalom, shalom.